kuba content creator cyangwa se abantu mukoresha YouTube mu buzima bwanyu bwa buri munsi mu postinga video, mukenera icyo bita thumbnail. Thumbnail ni kano gafoto kaza kuri video yawe, kano gafoto kaba kabanza n'urugero nk'ibi by'amagambo baba banditseho. Thumbnail nk'izi z'amafoto harimo amafoto menshi, hari n'igihe usanga amafoto bashyize kuri thumbnail muri video atarimo, nta hantu bihuriye. Thumbnail rero ni kano gafoto kabanziriza video. Hari abantu benshi baba batazi ukuntu bakora thumbnail. Nk'izi thumbnail uri kubona baba bakoresheje iby'ibintu biri buze kuza muri video, ugasanga ariko nibyo babanje ku gafoto kugira ngo nuza kukareba umuntu wese urebye ako gafoto bimukururire kujya kureba iyo video. Abantu rero batazi ukuntu zino thumbnail zikorwa, muri iyi video tugiye kubirebera hamwe, turebe thumbnail ukuntu ikorwamo, uburyo ki wayikorera n'akamaro kayo. Mbere yuko dutangira, liking ino video, kanda subscribe niba utarayikanda, umbwira ikindi kintu nakwigisha muri comment, nza tukirebe muri video ikurikiraho. Bigenda bite rero kugira ngo dukore thumbnail zimeze gutya. N'urugero urabona nk'aka ga thumbnail. Ubundi thumbnail ni kariya gafoto maze kubereka kabanziriza video. Nimba ureba video zo kuri YouTube, hari amafoto menshi ubona ari kuri thumbnail ashishikaje cyane ko wareba video. Muri make wanareba video, ayo mafoto bashyizeho kuri thumbnail nuyabone muri video. N'urugero nk'imba ari nk'umutumirwa watumiye, uwo mutumirwa mu kiganiro mwagiranye akaba yavuze ku cyamamare runaka, bibaye byiza thumbnail wakora thumbnail iriho n'ifoto y'icyo cyamamare kugira ngo bize gukurura abantu bari buze kureba iyo foto. Umuntu atiriwe asoma title, arebe iyo foto ahita akandaho ajye kumva iby'icyo cyamamare cyavuze. Kandi mu by'ukuri ubu wagishyize kuri thumbnail muri video, muri interview cyangwa ikindi kintu wakoze, ntabwo icyo cyamamare kirimo, ahubwo nuko wenda mwamuvuze. Thumbnail rero akamaro kayo nako ngako ko gukurura attention y'abantu. Hari abantu baba badakunda gusoma title, yareba thumbnail ikahita imukurura akagira ute akajya kuba yareba video yawe. Urumva ko thumbnail igufasha kuba yakurura abantu bareba ibintu byawe. Ikindi na video yawe ubona hari ukuntu ifite agafoto kayigaragaza neza. Bayikora gute rero? Ikintu cya mbere urasabwa kuba ufite amafoto y'abo bantu ushaka gukoresha kuri thumbnail yawe. Njyewe reka downloading amafoto yo kuri Google, aba ariyo dukoresha. Turagenda step by step kugira ngo akantu kose ukabone uburyo ki baba bahurije amafoto menshi kuri thumbnail imwe, kandi zikaza zose ubona wagira ngo bazifotore ahantu hamwe. Reka downloading ifoto wenda y'uyu mukobwa, tuze dushake n'ikindi cyamamare, wenda tuvuge Yago, nawe kuri thumbnail yacu tumushyireho. Hano urasabwa gukurikira akantu ku kandi, kuko niba ukoresha YouTube postinga video nakabuze zino thumbnail zagize zikenera. Kandi izi thumbnail ngiye kukwigisha ni zimwe mu zigezweho, apana bya thumbnail bya kera umuntu wasangaga yujuje ibigambo byinshi kuri thumbnail yiwe. Thumbnail ivuga ntabwo ari iy'amagambo, thumbnail ivuga ahubwo ni iy'amafoto menshi kuruta uko wakandikaho ibintu byinshi. Turagenda tubireba byose. Noneho hano tuze downloading wenda ifoto dushaka, katurira agafoto kagaragara neza. Hari aba content creator benshi njya mbona video zabo thumbnail ziba zifite kabisa ari thumbnail zizi bya bifoto bagenda bakadownloading akahita ashyira kuri thumbnail, nta kintu editinzeho ntaki, ukabona ni thumbnail nyine bisebetse ukuntu. Ngiye kukwigisha hano ukuntu ugiye kujya wikorera aga thumbnail keza gakeye gasobanura n'ibintu arimo ragaragaza. Reka downloading ino foto, wenda dushaka ikindi cyamamare dushyireho wenda Yaka. Ni uburyo bwo kukwigishiriza kuri aya mafoto y'aba bantu. Nta kindi kintu kindi kiri nyuma y'aba bantu, ni ukubigishirizaho gusa, nta kindi. Noneho uraza ifoto nayo ushaka ukayita downloading, ubwo amafoto tumaze kuyagira iyo dukeneye gukoresha kuri thumbnail. Noneho iyo urangije uhita kuri Play Store ugashaka ino application bita Canva. Canva niyo ugiye kujya ukoreramo thumbnail nziza, thumbnail zigaragara neza. Baba content creator navugaga bashyiraho thumbnail zitagaragara zibasebya, mujye mukoresha ino application ya Canva kabisa. Hari cover mbona mukora ukagira ngo isomo rya thumbnail baryigishije mwasohotse.
none uraza ukahita downloading application, dore ni iyi ngiyi utazayibeshyaho, warangiza ukahita ushyira muri phone yawe. Ubu noneho tugiye kweditinga muri Canva, tugiye gukora thumbnail imeze nka gutya. Dufate ya mafoto yacu twa downloadinze tuyahurize kuri thumbnail imwe. Iyo ugeze kuri Canva rero sasa urabona hano hejuru harahanditse YouTube thumbnail hano hejuru, cyangwa ukajya hano hasi handitse template, wamara kuhakanda ukahita ujya hara hejuru searchingira, ukahita searching icyo bita YouTube thumbnail. Iyo umaze gusearchinga YouTube thumbnail bahita bakuzanira template z'ama thumbnail bakoze. Template z'ama thumbnail bakoze barazizana ari nyinshi, ziba zirenze 1000. Wowe uraza ukarebamo aga thumbnail ubona kakuryoheye, kakaryoheye ijisho ryawe, warangiza akaba ari gukandaho ukagenda noneho ukakeditinga. Ni template baba baguhaye, wowe icyo ugomba gukora ni ukweditinga, ugakuramo ibyo bashyizemo ugashyiramo ibyawe. Nk'ubu urabona iyi thumbnail niyo misemo iyo bakoze, njye ikintu ngiye gukora ni ugukuramo biriya bintu bashyizemo byabo ngashyiramo ibyanjye. Bigenda bite rero sasa? Ahangaha niho ruzingiye, niho akantu k'ubwenge kari ugomba kwitondera neza. Urabona nk'iyi foto y'uyu muntu nshaka kuyikuramo, ndaza nkayikoraho, nkakora hano kuri replace, nkaza nkahita nkayisimbuza iyo nshaka. Ariko iyo nshaka urabona nyishyizemo iraza ifite na rwa background rw'inyuma, urabona ntago bimeze neza. Ikintu ndi buhite nkora rero, ndagaruka hano kuri Google Chrome kugira ngo nkureho rura background rw'inyuma. Ku bantu bazi Photoshop ujya muri Photoshop ukayikuraho, ku batayizi uze hano kuri Google Chrome searching icyo bita background remover.bg, uhita ukanda hano handitse upload image, uhita ukora kuri ya foto ushaka gukuraho background. Noneho utegereza akanya gatoya, bitewe na internet ufite muri phone, utegereza akanya gatoya bakahita bagukuriraho background. Urabona ifoto yacu bahise bakuraho background. Ibi byose turi gukora ubikora ufite internet muri phone, utaza kuza kubikora na internet ufite ukavuga ngo byanze. Iyo usoje rero uhita downloadinga hano hasi kuri kariya k'ubururu ka download, ukaza ukahita uhitamo indi foto ushaka gukuraho background, nayo bakahita bari movingaho background yayo. Ntago bitinda, ni nk'amasegonda 5 yonyine, nayo ukahita downloadinga hara hasi. Na ya yindi nayo tuze dukureho iki background yayo. Urabona ku bantu mutazi Photoshop ushobora kwikora bifashisha aka kantu ukuraho background. Urugero ufite nka logo yagiyeho background y'umweru, ushobora kwishyiramo ahangaha bakahita bagukuriraho background. Urabona ko rero gukora thumbnail hazamo utuntu tw'ubwenge bikurikije na thumbnail yawe ushaka gukora. That's why nanjye ndahangaha kubahereza utwo tuntu twose mukatumenya. Ningi yavuyeho background nayo tuyidownloading. Ubwo icyo tugiye gukora ni iki rero, tugiye gusubira kuri thumbnail noneho dushyiramo ya mafoto yacu. Angaho ubwo twakuyeho background, urumva ko biri butworohere kuba twayikoresha noneho aho dushaka kwishyira kuri thumbnail yacu. Video rero nimba iba yagufashije, ujye umanuka muri comment nanjye ubimbwire mbimenye. Si ibintu bigoye, si ibintu bisaba ikiguzi kindi kuba wambwira ko video yagufashije, kuba wambwira ko twari turi kumwe 5/5, kuba wanyereka ko nyine ibyo nakwigishije wabyumvishije, nanjye binera imbaraga. Dore ya video ya foto twashyizemo ifite background, ikatoza tuyimovinge mu tuyisimbuze iriya noneho idafite background. Urabona background iri kiveho, urebe, urabona ifoto yacu yavuyeho background. Urabona aho twayijyana hose wayihakoresha neza uko bishaka. Dore ushobora no kuyicropinga, kanda ku crop, warangiza ugacropinga ugashyiramo aho ushaka gukoresha. Nimba ushaka gukoresha igice cyo hasi cyacyo hejuru, wamara gukanda ukahita kuri down umaze gucropinga, ukaza ukayitereka aho ushaka. Iyi thumbnail twahisemo hano ni template, wowe ibi bashyizemo byose ushaka waza ukabisibamo ukishyiriramo ibyawe. N'iriya background iri inyuma y'icyatsi ushaka waza ukayikuramo ukayisimbuza iyo ushaka, ugakoresha ifoto cyangwa se ugakoresha indi background ushaka. Noneho dore dushyiraho na ya foto y'uyu mukobwa, urabona ije imbere y'iya yago. Nabyo ndabibereka ukuntu bigenda kugira ngo imwe ijye imbere indi ijye inyuma. Tuhita dushyiraho na ya indi ya yaka, urabona yo ije imbere ya zose. Iyo ushaka rero ko
wenda nshaka ko ejyemo hagati narinkiza yifite background, uraza ugakanda kuri kano ka gallery ugiye gushyiramo ifoto nshyashya, gallery bagahita gushyira muri gallery yawe, ukaza ugahita ushyiraho ifoto. Urabona nk'iyi yayaka ije imbere, wenda nshaka ijyamo hagati ya Yago n'uyu mukobwa. Ukuntu bigenda, uyikandaho warangiza ugahita ujya ku ma layers, reka nkandeho kuri iyi ngiyi, warangiza ugahita ujya hano hirya ku ma layers. Iyo ukanze ku ma layers barazikwereka uko zikurikirana. None iyo ushaka ko ibanza akaba ariyo ushyira imbere ahabanza, iyo ushaka ikurikiraho ukayikurikiza, ukabitondeka nyine uko ubishaka kubiza kugenda bikurikirana. Nshaka n'iriya ya Yago nashyira ku ma layers akaba ariyo mbanza imbere. Urabona nk'aya magambo yaje imbere y'uyu mukobwa kubera ariko ariyo abanza hejuru hariya ku ma layers. Nshaka nayashyira inyuma ye ku buryo hano byiyandika bijya inyuma ye. Urabona rero iyi ni template baba badukoreye, uraza ugakuramo ibyo banditse wowe ugahita wandikamo ibyawe. Ushaka na kara bakoresheje wayihindura, nka kuriya harimo ubururu ngashyiramo umutuku, ngashyiramo wowe iriya bari template bakoze ni nko kuguhereza inzira ikuguidinga y'ibyo uri bukore. Wowe ukaza ugahita ukuramo ibyo bakoze ukaza ukishyiramo ibyawe. Ahari handitse stand up, ushatse wahita ubisiba ugashyiramo ibindi ushaka. Utu tuntu twose turahangaha ushaka kudukuramo ugashyiramo ibyo ushaka ubona wowe binogeye ijisho ryawe. Rero ubu hari umuntu uri kwibaza ngo thumbnail se noneho naramaze kwa uploadinga video narayishyizeho, thumbnail nayishyiraho gute? Icyo nicyo kintu gisigaye ngiye kwita mwereka. No kuvuga ngo umaze kweditinga thumbnail yawe, umaze kwiryoshya uko ubishaka, amakara wayashyizemo uko ubishaka, hano nari amafoto nashyizemo hano wayeditingiramo kuko hariho amafilter ibiki byose ushobora kuyeditinga uko ubishaka bitewe n'umwanya ufite, bitewe n'ukuntu thumbnail yawe ushaka kuyikoramo. Hano hari udutools twinshi ushobora gukoresha. N'urugero nk'iyi background iri inyuma y'icyatsi, nshaka kuyikuramo naza hano ku ma layers, nkaza nkareba background dore ngiyi hano y'icyatsi, nshobora kuza nkahita nkanda hano kuri replace, nkayisimbuza ifoto mfite muri gallery cyangwa se nkayisimbuza color bitewe n'ukuntu nshaka kudesigninga iki, bitewe n'ukuntu nshaka kudesigninga thumbnail yanjye. Ndakeka kuri Canva nabahaye tutorial y'ukuntu bakoresha Canva. Utu tools twa hasi hose twaraturebyemo, ku batarabirebye murebe kuri video ziri kuri no YouTube channel z'ukuntu bakoresha Canva, nabyo mubyige ku buryo ujya gukora thumbnail ubizi byose neza kubikorera. Iyo usoje rero kudesigninga buri kantu bagwaye muri no template yawe, uhagikisha uburyo ki ibintu baguhaye muri template byose bitagarutsemo, kuko umuntu yayirebye ahita abona ko ari template wakoresheje. Ahubwo bibaye byiza ibyo baguhaye byose wabyeditinga cyangwa ukabisiba. Nk'utu tugambo baba bagiye bandika ahangaha ukeditinga ugashyiramo utwawe, cyangwa se wabona tubangamye ukabisiba. Kiriya background cy'inyuma wabona kibangamye ukagihindura. Buri kantu kose karimo ahangaha ukagerageza uburyo ki ugahinduye, ku buryo ki nshobora gukoresha iyi thumbnail nako iyi template nshobora kuyikoresha ku ma thumbnail nk'atanu kuri video zitandukanye, kandi zikaza zidasa zitameze kimwe kandi narakoresheje template imwe. Ubwo urumva iyo utabihinduye rero iyo template iyo uyikoresheje n'undi akayikoresha bihita bigaragara ko nyine ari template mwakoresheje. Noneho urabona ukuntu ino stand up iri inyuma y'aya mafoto yacu twashyizeho. Reka nzi editing wenda kirimo ibyo nshaka, urugero kuko ndi kubigisha, wowe urajya weditinga bitewe n'ibyo ushaka gushyiramo. Wenda kirimo IT Panda, urabona ukuntu bihita bijya inyuma. Reka nkwereke, ongera usubire ku ma layers, uhite iriya IT Panda ariyo ubanzaho hejuru. Impamvu byagiye inyuma, ubwo twashyize inyuma y'aya mafoto yose. Urabona dore iri hasi y'aya mafoto, urayiterura uyimuriza n'ahabanza. Urabona ko ariyo ihise ijya imbere. Ukuri bushake rero kweditinga ibintu byawe hano muri tuno duturu two hasi, editing yose wifuza irimo. Mboneraho no kubibutsa ko guhera ku munsi w'ejo ngiye gutangira kubigisha Photoshop. Abantu mushaka kwiga kweditinga, kudesigninga n'ibindi byinshi
kujya muri Photoshop, ibikorerwa muri Photoshop. Guhera ejo tuzabyiga, tuzahera kuba beginner from zero, ku bantu babonye Photoshop bwa mbere, twige paka tugeze kuri level yo kudesigninga ikintu cyose cya design cyakorerwa muri Photoshop, yaba ari logo, yaba ari gukora makeup, yaba ari amabana n'ibindi, no gukora amafoto. None iyo usoje hano uhita savinga kano ga thumbnail kawe hariya hejuru, barangiza bagahita bayigusavingira muri gallery. Agafoto kawe rero kakimara kugera muri gallery, uburyo ki wagakoresha kuri video usanganywe warayuploadinze. Reka ifoto yacu bayisavinge, mbite mwereka uburyo ki uhita ugashyira ku ifoto kuri video wari usanzwe waruploadinze iri kuri YouTube. Ngwino ujye kuri kano ka application bita YouTube Studio. Nimba uri content creator, kano ka application ugomba kukagira muri phone yawe kuko kari gufasha ibintu byinshi. Uhita ujya hano kuri content, ugenda ushake iyo video ushaka gushyiraho kano ga thumbnail. N'urugero katavuge kari iyi ngiyi, uhita uyikoraho ukajya kuri karakantu k'agakaramu kari hejuru kariya ko mu nguni. Iyo ugakozeho bahita bagusaba gushyiraho thumbnail, hari choose, waragize ukaza ukajya choosingamo kuri gallery thumbnail ushaka. Dore yagezeho kuri video yacu, wasoza ukahita ukanda handitse done. Nizere ko ino video yagufashije rero, ukande subscribe ni mutarayikanda, tuzajye tubana no mu zindi video zizajya zicanga zo kukwigisha ibintu nk'ibi by'ingenzi. Usharinge no ku nshuti zawe nazo zibashe kuza kwiyunga natwe, tubashe kubaka umuryango mugari. Thank you so much. Nugenda utambwiye ko ino video yagufashije cyangwa se umbwire uko wabibonye muri make.